ntiwambwiye ko ufite umugore n'umwana ndabyemera ubari hehe hari iwabo bakubwiye ngo umugore wawe bamukugarurire ureke inzoga wabyemera nabyemera ariko akayobwa nazajya nkanywa gake gake nimugoroba nihishahisha kandi bakubwiye ngo uzireke burundu ntizirekere iki se wareka ikintu kigutunze none ubwo zasimbuye umugore wawe n'umwana wawe zasimbuye umugore wanjye n'umwana se gute sinwese kumbwira ko utazireka ngo uzane umwana n'umugore ubwo urumve aha akenshi nangira mbifuriza ibihe byiza kugwiza imigisha mu byo mukora byose igendi Herve iradukunda ntwari hano ni kuri Rukamyarungu mbafitiye umutumirwa reka twibwire cye nitwaga Kuruviyana Gakuruviyana amakuru se ni meza urakomeye neza nta kibazo iminsi mikuru yakugendekeye gute iminsi mikuru kuri Noheli urabibona yabaye ejo bundi kwa gatanu ariko nkubwire nta n'igiceri cy'icumi nari ifite byagenze gute se ngo ube nta kiti nari nashomye ntegereriwe mu rugo cyakora binera gukora wenda uturimo two mu rugo uturimo two mu rugo tugendanye n'isuku mu rugo ndahakubura neza inzu ndayikoropa neza ndakubura nyine ntasa imirimo ubundi Noheli iyo yagenze neza se biba byagenze gute wowe njyewe kuri njyewe rero Noheli iyo yagenze neza kuri njyewe nagiye kubeshya cyangwa ngo ngondoze imana nabyutse ndi muzima narwaye nari mu buroko nari mu bitaro nanaheze no mu nzu cyakora narariye saa sita na nijoro ariko ni ukuvuga ngo uwo munsi nta n'intonyanga nigeze waza mu kanwa y'urwaho ndi kukubaza Noheli iyo yagenze neza uba umerewe gute kugira ngo uvuge ngo Noheli yagenze neza cyangwa iyo yagenze neza ntaba nariye inyama nananyweye n'urwaho ubwo inyama n'urwaho niho upimira ko Noheli yagenze neza none ariko si urwaho urarukunda byataye ndarukunda urukunda ku rugero rungana ikigereranyije n'amata amata se njyewe ngira inka amata ndayanywa nyabo n'ubu yabaye nayanywa ariko singura amata none se ari urwagwa n'amata ikibamo intungamubiri ni iki ni amata ndabizi bajya mbyumva no kuri radiyo none se kuki udajya ufata amafaranga ngo ujye kugura amata ukayafata ukajya kuyagura urwagwa none se ubu ngubu nkubaze mbaze najya kugura amata amata nasogongerwa sibyo amata wenda guhera kuri 200 niho wanywa amata kandi iyo nifitiye icyaka cy'urwagwa shobora kuza ngahera ku murongo sogongera nko ku bubari butatu cyangwa butanu nzi sibyo aho nkaba nkuye imicupa none iyo ukuruye inama se ntabwo uba ukuruye inama ebyiri ntabwo ari kiyasa hari n'igihe arangara ugakurura ukaba wananywa n'igice rwose cy'icupa kandi ngo urimo urasogongera icyo gihe ntawe ukwishyuza ariko se nk'iyo wagasomye akagwa ukaba witahiye uzamutse bigenda gute utahuririmba ngo iki ntaniririmbira nzakunywa rwagwa we n'abatakunywa mbona bakena nzakunywa nzagusoma ntibiki ntabwo nyumvise iyo ndirimbo nzarunywa none se iyo ndirimbo niyawe wahimbye niyo wumvanye abandi wayizije ute njyewe se njyewe impamvu ari yanjye nahimbye nuko n'ubundi hari abadiveni cyangwa abarokore mbona n'ubundi batanywa inzoga mbona n'ubundi bameze nkanjye cyangwa bari n'inyuma yanjye ese kuri atanywa inzoga arazira igiki ayo wa mugani w'umuhanzi ayo kwa murokore ajya hehe kayanjye nyanywere amenya ko nayanywereye ayo kwa murokore ajya kwandi ariko karaba wazi inyigisho ijambo ry'imana ngo yezu byamugendekeye gute yezu yaratubambiwe atubambirwa azize abagambanyi bamuguze ibiceri 20 mirongo ingahe 30 amafaranga ibiceri 30 si ibihumbi si 100 ni ibiceri 30 igiceri cya feni n'igiceri cy'icumi bitaguze ni feki
ifenge tuyigura amafaranga utanga igiceri cy'ijana bakakugarura vende ya cya kibiriti navuze ifenge hano tuyigura 80 none yaze umwana w'Imana yazize ubusa abambirwa ubusa ari twebwe abambiwe urabyumva n'uwa mugambaniye bamuha ubusa tara ni koko ibiceri 30 kandi je ubwanje nubwo wame 100,000 cyangwa 100,000 ntago nakugambanira ngupfe none se wowe ubu ngubu ufite umugwambwe ko ufite umugore n'umwana harya ndabafite ariko nabagutugana ntago mu bantu ufite umuryango w'abantu bangahe jewe tuvukana bariho bariho nabapfuye ntacyo babariremo nabapfuye harimo abo abantu tuvukana ubu ngubu bariho ndi kumwe n'abantu 8 abantu 8 abo bose ntacyo bari bakubwiye ngo ari icyago kigiye kubabaho ariko nubambwa ntago kibabaho wabyemera ntago nababambirwa gute se genge ndi Imana se oya bibaye ngombwa ko baguha ubushobozi ku buryo numva bambirwa icyo bamwe ubushobozi ubushobozi bwatuma mbambirwa abantu ni ubushobozi nyabake nyine bakabuguhereza tu mbabambirwe jewe Viana Gakuru oya ntago nabibasha rwose nabibasha ne niwe mbwiye ko ufite umugore n'umwana ndabyemera ubari hehe hari iwabo bakubwiye ngo umugore wawe bamukugarurire ureke inzoga wabyemera nabyemera ariko akayobwa nazajya nkanywa gake gake nimugoroba nihishahisha kandi bakubwiye ngo uzireke burundu ntizirekere iki se wareka ikintu kigutunze none ubwo zasimbuye umugore wawe n'umwana wawe zasimbuye umugore wanjye n'umwana se gute sinuse kumbwira ko utazireka ngo uzane umwana n'umugore ubwo urumve zitaba zibasimbuye muri icyo gihe oya nazajya nkabuki nagabanye wagabanye nagabanye none hari ikibazo kigira kiti ntabagake aha ufite ibintu bitatu ari byo ihene imbwa ndetse n'ishu imbere yawe hari uruzi ufite n'ubwato ugomba kwambutsa ibyo bintu bitatu mu mategeko ntago wakwambukiriza 2 rimwe mu mategeko kubyambutsa muri bwa bwato nyine ahubwo ugomba kwambutsa kimwe kimwe muri bwa bwato ukakigeza kurya paka byose bigashiraho noneho ariko byose uko ari bitatu ntago byumvikana iyo usiganye imbwa n'ihene usanga imbwa yariye ya hene nibyo wasigana ishu n'ihene ugasanga ihene yariye ryashu urabyambutsa gute urabanza iki uherutse iki mpaka byose bigezeyo reka nkubwire rero mu byo nakwambutsa icyo kibwa kirya ihene nabanyambutsa nyijyana hehe nyine kijyanye kuko bakiguhaye bakimaye reka ikintu kizanyangiriza wapi geno ndabyanze kubera iki ikintu kizanyangiriza cya mbere cyo ya hene nzayishora mu isoko uzuyigure uyigereke nayitendeke hariya abaturage bose baze bayirye imbwa se ubundi mbwa ngo urugo rutizera ngo ariko icyo cyari ikibazo cy'ukuntu wabyambutsa nabyo nakwambutsa imbwa nayisiga waba uyizi igihe ikiri imbwa nzajyanira n'ahandi igihe cirire n'indi cyangwa nturagure n'indi kandi sinzatoragura umwana w'ihene cyangwa yashu urumva kuko byo babigurisha ikintu kirya ibintu n'amatungo n'ibiki ntabwo nacyambutsa mbikubwize n'ukuri ntabwo wakijyana ntabwo nakijyana ubwo birangiye kizaguma hariya banakice yampaye cyangwa kinapfe nyine se niba kice ubwo urumva nyine kitazapfa iyo gipfuye se ubwo kirahasigaye neza kirahasigaye reka twikomereze ariko mbwira ukuntu ujya wumva inzoga iryoshye ukayimenya wibwirwa n'iki inzoga se inzoga njyewe nakubwiye ko inzoga urwagwa ruryoshye ongera ijwi tubyumve urwagwa ruryoshye urabyumva njyewe iyo ndusogongeye ruba rufite igufu
hari inzoga usogongera ugahita uvuga ati inzoga ifite igufu harimo akagufu sibyo ndabyumva hari niyo usogongera ugahita uvuga ati inzoga mwarengejeho igikombe cy'amazi cyangwa kandi cyangwa kandi mwaratubuye urumva iyo nzoga rero nta nzoga ibirimo ariko urwagwa ruryoshye uriyo urusogongeye nibwo uzabona n'abakiriya babyigana ku bijyanye n'ibihangano bihagaze guteza ujye umbwira ngo ukunda umuziki ngo izabura keye bimeze bite izabura keye se kunzumva niryamiye nyine ngo ariko harizo uba warafashe ukumva ni na nziza nawe ukaba wazisubiriramo abantu harizo wafashe nziza wasubiriramo n'abantu badukurikira hari indirimbo wenda naba narafashe kuzabura keye senorokesitiri n'orokesitiri nkumburwa ivuga ngo iki yitwa Mariya ajya kugenda gashyiremo unakoma mu mashyi Mariya ajya kugenda ntiyasezeyeho yuriye bisi ari kumwe n'abataka yaya nabyemera birambabaza Mariya ari hehe ngo tumusangeyo usibye nanjye nasubwe nahaza yaya nabyemera birambabaza hindi zumbaza nibi yewe iyo niyicariye mu rugo ngatekera igikamba cyanjye kintu ibitotsi urumva niryamira nta kibazo mu gitondo nabyuka nkihumura nkagisamura ubwo nta muntu wanera umwaka yahoye igikamba noneho gitsiri ku mwaka none ku muntu wakimenyereye nisamurira agakamba nkigendera ariko se umwaka ubaho aha mbwira igihe wigeze guhura nawo dore n'umupfu urabona ni igikuri cyashishimuye hano nese igikuri ubwo gihurira he n'umwaka wangwa cye nari maze kuvugana n'umuntu bavugaga ngo atera umwaka urumva ndabyumva none se ubu bibeshye bakavuga ko utera umwaka wajya ubigenza ute wowe nakaraka mu muryango mvukamo zaba se none se ukunda abagore ukunda inzoga umugore wanjye ni igipara ninywera kakwa bavuze ngo umuntu wahishije urwagwa atera umwaka noneho ntabwo wajya kurunywa naho najya kubera iki se makubitirwe batagukubize se ubwo makubitirwe cyangwa mure n'ibindi bibazo none se najyayo reka mubwire ngaruke kuri iryo jambo nanajyayo ariko najyayo hakeye umwaka uterwa kuva sangaye kugera sangaye kuva mu gitondo kugeza asangaye nyine oya ubwo ngubwo navuganye n'abandi bantu ubwo ni ibyo ariko nimubona bakavuga ngo utere umwaka nsohotse mu nzu mu gitondo cya kare subira mu nzu ukabanza ugatambuka simvugane nawe ahubwo nkabanza nkanywa itabi cyangwa nkiyunyuguza cyangwa naba afite amasaka nkabanza nkayahekenya ibyo ni imiti y'umwaka ni imiti nyine wayibwiwe nandiza nayibwiwe n'abakurambere ba sogokuru na ba tata none ariko si iyo miti irakora cyangwa irakora nyine kuki none se umuntu utera umwaka ashobora kuwutera umuntu yabigambiriye ntabwo abigambira ni uko ari we mubanza gusuhuzanya bwa mbere ahita akumagira ako kanya wajya no mu isoko bakakwiba bakakujujubya ibimenyetso by'uko watewe umwaku ni ibihe sasa barakwiba iyo ugiye mu isoko icya kabiri iyo batakwibye ibyo uguze urabibura icya gatatu uratsitara ukamererwa nabi urumva cyangwa se wanyura ku kabari nanjye umwe inzoga mbwira ibimenyetso by'umwaku iyo wagiye ku kabari nakwinjira mu kabari bagatangira bakamahana urabyumva ubundi ngo iki ngiki ngo kivuye ngo kigeze gute ngatangira ngakubitwa urumva uwo ni wa mwaku kandi nawe wanduranyijeho sibyo runaka yamagiye uhita ubimenya noneho ni iki kibigukiza rero iyo ubyimenye w'ako kanya
urabwirinda nyine niba warangije kuterwa ukabibona ibyo bimenyetso byose ko bikuriho ukora iki ngo bikuveho uwo munsi ukora iki utawamukanye nyine cyangwa wababaye bakwibye he wakora iki none se nk'iyo ugiye gutereta ufite umwaka ubigenda gute utereta uwo gutera umwako oya ba uguteye nyine ukajya gutereta ntanenebe bago ntanenebe umukobwa yago bigenda gute nyine akarakara kawe garavuga ati mama tiye cyane hepfo kwahirira inka yo gurube izuba nirihagera uyimuriye kuzuba hari ibindi se none se nyine yavuga ati uyu mushyitsi se kari washaka umushyitsi nyabaki wowe ubushyigikiwe ntabwo bashyigikiwe kubera umwaka uguza n'umwako none se ibyo bitarana bahoje nakaraka none se utereta umugore we byagenze gute wagiye jewe jewe ni wowe nagiye nimye nuko ako se wamukubitiyemo akaririmbo byibuze kiki se nagendaga ndirimba se muririmbira none se wari ugiye kumushaka nk'umugore ukunda none se nimba namuterese mu magambo ariko se nagendaga ndirimba wamubwiye ngo iki nyine naramubwiye nigenda gukunda avuga ngo iki atawubwo se wowe banza umbwire uranyemera cyane unyemera yahise avuga ati nta kibazo kwanza sinagiye ni wabo mwahuriye he twayasanze hariyo urabyumva yaje gusura umusore banakundanaga mbere sibyo none wabonye aho naha abonye n'inka ziri mu rugo uwo musore bakundanaga iwabo hari muri nyakatsi kandi igihe iwacu ari mu masima abonye n'inzu nahamo aravuga ati umutipe ni uyu urumva wowe uri umutipe sibanga urumva namukinishije rimwe ahubwo aza wese yaje ariko twamenyanye ari kuwa gatatu nimugoroba nka saa moya z'ijoro abaranyemeye kuwa gatanu twagiye musha sibanga sibanga ubundi bigenda gute mitangura ibitenge n'ibikoresho n'ibiki byose ako wambwira indi zina bakunda kukwita ngo ni iri irize ko nitwa gakuru viyana bakunda kunyita vetinamu vetinamu cyangwa ubwo iyo umuntu aguhamagaye vetinamu uhita bamwita none se karame nyine cyangwa yesi mbwirira abantu ngo mukore subscribe kuri rukamyarungu abantu mwese mukore subscribe kuri rukamyarungu ako kuko mumbwira ibifaransa agenda aranabyiza ubu ngubu ugenze igiririndi ubu yavuga ngo mukore subscribe kuri rukamyarungu mukore subscribe kuri rukamyarungu kutitira si bivuga udatitira ntabwo nitira njyewe nuko mumbwira igifaransa kandi njyewe ariko se gisubiremo nk'uko njye kugisubiramo mukore subscribe kuri rukamyarungu mukore subscribe kuri rukamyarungu rukamyarungu muri kuri rukamyarungu ru rukamyarungu rukamyarungu mbese ko byari byakunaniye ngo subscribe ngo oya mukore subscribe kuri rukamyarungu mukore subscribe kuri rukamyarungu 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 mbese ko tuvuga rukamyarungu ari rukamyarungu rukamyarungu yesi yesi urakoze kwitabira ubutumire bwacu hano kuri rukamyarungu nawe urakoze cyane muvandi ya reveri iradukunda ntwari nta kibazo nanjye hari gakuru viyana nta kibazo mviye yaa